Hello guys, twasuye umujama bita Rutayisire Ewana, akaba azi gucuranga gitari neza cyane kandi mu buryo bwizewe neza cyane, kandi afite inama nyinshi cyane agomba kugira abantu bakora imiziki kandi byizewe. Urumva uyu mujama tugiye kumwerekana cyane, azi gucuranga gitari kandi mu buryo bwizewe cyane. Ese nawe uramwizeye cyane ko uyu mujama azi gucuranga gitari? Umwita Rutayisire, azi Jean. gucuranga, Jean Claude, azi gucuranga cyane. Urumva yatubwira amazina ye uko yitwa. Ewana, twakira Rutayisire mu gucuranga neza cyane mu miryananga kera cyane, mu buryo bwa kera. Rutayisire! Karame. Reka wabwira icyo Abanyarwanda mu gucuranga Ikintu gitari? nabwira Abanyarwanda ni uko ndi umuhanzi, nkunda abahanzi cyane cyane aba kera, cyane cyane abo hambere, abakurambere bacu. Abakurambere bacu. Reka uze gucuranga izihe nanga? Nzi gucuranga cyane, ni gitari nkoresha, drum ndagerageza, piyano ndagerageza. Okay, ni nk'akahe karirimbo ka kera waducurangira? Mwana nakunze kuva kera, nk'abaramyi bakabibona, bakanabyishimira cyane, bati hasigaye kimwe nuko twakwibanira. Mwana nakunze kuva kera, n'ababyeyi bakabibona, bakanabyishimira cyane, bati hasigaye kimwe nuko twakwibanira, hamwe n'amagambo yose twavuganaga twese twishimye. Sinari nzi kumeza utyo yose. Like zirabarasha. Narayakubwiye. Murire se mere mwasakaye. Cyane icyo yabwira Abanyarwanda basi mu gucuranga gitari? Reka nicyo yabwiye mu gucuranga Abanyarwanda gitari. Urumva reka ni kumva uzi gucuranga indirimbo za kera cyane, nkatwe nk'urubyiruko ntabwo tuba tubizi cyane. Urumva uba ugomba kudusobanurira bakavuga ati bya kera. Bibiyana nshuti yanjye yamagara, usigaye uba hehe ko ntakikubona? Bibiyana nshuti yanjye, ko twabanye kuva kera, yanjye disi kucyumpemukira. Bibiyana nshuti yanjye, ko twabanye kuva kera, shenge disi kucyumpemukira. Tunatangaza nawe gusa. Uzi gucuranga cyane pe, ndabikunze cyane. Shakura uri mu bantu ba kera bazi gucuranga cyane, bazi gucuranga pe. Urumva iyo njyana acurangamo ni nziza cyane. Ni ukuri pe. Reka se. Eliza chérie, ndagukunda pe, nta wundi mwana nkunda, mutima wanjye wabaye amakara kubera wowe gusa. Ngwino se chérie, ngwino umare irungu, hashize iminsi myinshi nakubona, rambura amaboko umpobere chérie, agahinda gashire, rambura amaboko umpobere chérie, ngukunda agahinda gashire. Iyo nkwibutse ndi ku gitanda simbasha gusinzira, gahaguruka gafata gitari yanjye nkakuririmba. Abanyumva. Agahinda gashire. Tumubaze amateka y'aba bakoranye. Rutayisire, watubwira amateka ya kera ukuntu ameze? Amateka? Amateka ya kera. Amateka ya kera. Utubwire mu gucuranga gitari, urumva Gucuranga gitari, nabyigishijwe n'umusaza witwa Miringa. Aracyariho se? Muri Serekera. Miringa yari Umurundi, niba yarasubiye iwabo Yabaga muri simbizi. Serekera. Njya kuri arete. Kuri arete. Yigishwa n'umugabo wari umupanibote Masidoni. Shabuze gucuranga gitari neza cyane, turabikunze pe. Aragumya arangerageza, aranyigisha, mbasha nanjye kujya muri orchestre ambiance. Niba umugabo ambiance, orchestre ambiance, ndabitangijanye n'umugabo witwa Damascene, ubu ni umumotari, arakorera i Nyanza. Hazamo n'abandi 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 n'abandi. Huye, nkatwe nk'urubyiruko turi kuvuka muri iki gihe, niki watwigisha kugira ngo tubashe Icyo nabigisha ni umuziki, gitari, kuririmba no kuririmba. Rega ntuvuge ngo napfa gucuranga ukaririmba gusa. Hoya. No Hoya. kuririmba. Birumvikana ukuntu twazamo gitari, birumvikana cyane, urumva, kandi turanabikunze. Urumva, nicyo wakwigisha nk'urubyiruko, urumva ko imyaka ya kera ntabwo utize ukuntu Byanze iteye. bikunze, ntabwo navuga ngo biravunnye cyane cyangwa ngo biragoye cyane. Cya mbere ni ukubishyiramo ubushake. Ubushake. Ugakunda umurimo. Ukabikunda. Ukabikunda, ukerekana ko ubikunze cyane. Ugakunda, bamenye gucuranga no kuririmba wabimenya. No gucuranga ubwo uba aribyo wabanje kumenya. Kuririmba n'ubu hari abantu bifuza benshi ko baza igitari. Umusaza nshimira cyane witwa John. John aracyariho? Ariho ku Gasoro mu Cyarabu. Mu Ntakunze Cyarabu, mu kuba Cyarabu, hari mu Cyarabu. yitwa Ni nayo iwacu, nanjye mu rugo ni nayo iwacu. umusaza, ariko yaravuze ati: "Mfite gitari ntakoresha, sinzi gucuranga, ariko nzayiguha." Nari nyifite barayinyura. Noneho akavuga ati: "Jyewe nzayiguha ujye." Yarayimpaye koko. Ubu rero iyo ngacuranga, nkacurangira abantu, bamwe bakavuga bati bashaka ko nanabigisha. Ntabwo ntubona umwanya, byanze bikunze ubishaka uzaze, yemba mpari nzakwigisha. Ahubwo mukwigiye, kuko abantu kuri uko twe turi kuvuka muri iki gihe ntabwo tuzi gucuranga imirya ya kera, ntabwo tubizi. Urumva, ducuranga, urumva, ama hip hop y'iki gihe, urumva, ntabwo tuzi kera ukuntu bacurangaga. Urumva tuba tugomba gushaka abantu batwigisha. Nanjye nifuza umuntu waza, umwanya mfata nkora jyenyine nkawukoresha nkigisha, kandi nawe ukazabikorera. Utuye hehe? Atuye i Nyanza. Atuye i Nyanza muri Busasamana. Harya umudugudu ni uwuhe? Umudugudu ni Giturwa. Ntabwo ari Busasamana, Kigo. Akagari ka Gasoro. Akagari ka Gasoro. Watubwira nimero zawe se? Nimero zanjye ni 078 62 11 11 510. 510. Ibyo ni byiza cyane. Umva rero, mwakoze cyane. Twa turi mu karere ka Nyanza rero, aho uyu musaza yatwerekaga ukuntu twakoresha gucuranga gitari, urumva, kandi akaba ashaka n'abandi bantu bifuza kuba bacuranga gitari. Uyu musaza ari gucuranga neza cyane kandi bikwiye kandi cyane. Mutugane tubafashe mu gucuranga gitari, kandi niwumva iyi nkuru yakuryoheye, Ubyifuza rwose, umwanya ndawufite, akaza, simbihamane jyenyine, akaza, cyane cyane urubyiruko, kuko Urubyiruko rero rutadushaka gucuranga nshaka kumva gitari. yuko biba byo kujya ku mamashini. Hoya, biriya ntabwo ari byiza. Yewe, ndashaka ufate ntabwo ari gitari nzi yonyine, na piyano na durumu. Byose urabizi? Byose ndabizi. Oh, ni byiza cyane, ni byiza cyane rwose, batugane. Batugane rwose. Urumva uyu musaza ari gucuranga gitari ewana, urumva ibintu byose arabyiyaminira cyane. Mutugane, urumva yababwiye nimero ze, urumva atazishyira muri screen. Mutugane tubashe kuba twamuteza imbere mu gukora gitari, kandi abashije no kuba yakigisha abanyeshuri bashaka kuba bakiga gitari kandi neza cyane, bakabikora neza nta mpungenge. Rero mutugane, rero ni mu karere ka Nyanza, umurenge wa Gasoro. Wa Kigoma. Wa Kigoma na akagari Kosore. Ka Gasoro. Akagari ka umudugudu wa Gasoro. Giturwa. Urumva abashaka rero izo nimero rero, urumva muraduhamagaze kuri screen, rero tubafashe cyane. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Dukire akaririmbo kugira ngo turangize neza. Urukundo ni rwiza, gukunda biruta byose. Iyo ukunze ugakundwa, wumva bikunyuze. Yego yewe, yego mama, urukundo ni rwiza iyo mwizeranye. Yego yewe, yego mama, urukundo ni rwiza iyo mwizeranye. Okay, mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Rero ubwo kuza kugeza Ndashaka akaririmbo ka Salus Populi. Yes. Akaririmbo. Salus Populi. Kaducurangire rero. Ndashaka wowe wishyiremo. Ariko jye naragowe, iyo menya sinabigira. Narongoye niteguye, mbese nk'ubu mbigize ntege, naragowe. Iyo ngira mukuru wanjye cyangwa se nkagira ababyeyi, ubu baba bafashije, mbese nk'ubu mbigize ntege, naragowe. Ni ariko jye naragowe, igihe narongoraga.